kuko abari bafite akaboko muri Rayon Sport bazana abakinnyi bakariramo icyo bitaga injawuro icyo nagisanzemo iyo jambo banza ntari nanarize aho dushyira ibintu ku murongo dukora ibintu abari bafite akaboko nababanaga minjaburo birabababaza abo ubu bari muri gahunda no mu byabo bishaka gusubiza Rayon Sport aho yari amanama arabera Ragarete amanama arabera kwa Kamari Tamutamu amanama arabera yahe yo gushaka kuza gukubita Perezida Jean Fidèle wa Rayon Sport na Patrick ngo nuko dutsinzwe mu kibuga ushake kuza cyane na kane murayibuka ngo indege yaraguye bica abatutsi barenga miliyoni none ngo kongo Rayon Sport ngo turatsinzwe bakazamuka kuza Jean Fidèle na SG ngo badukubite muri stade muri VIP hazagire iyo bahansa ngo bankubite navaho njya muri police kuvuga ngo nakoze ibikwera self defense cyangwa provocation ariko nkubise wahavuje muri moruge moruge murayize ubwo butera hamwe bugarutse muri stade ngo ukubita abantu ngo kwereka ikipe tsinzwe akajagari u Rwanda leta on changer icyo cyumva abanyamakuru mukabyogagiza aho gufata ikintu ngo vaho ariko ibi ni ibiki ce n'est pas possible mwebwe bantu uyu ni umupira kaje kwishima mudufashe tugiragire mukogagiza isho wakabite turabanyarwanda ikipe ko yatsindwa abantu bose tubakira hanicara kwa mu gitondo kugira byaje tukaganira ku bibazo dukiye muri kiti giye muri iki umuntu acyafite mu mutwe ngo ese waza kunkubitisha icyo waza n'umupanga waza na yamenye ni ibiki nta mpongano y'umwanzi waza niki waza kunkubita iki ngo ikipe iratsinzwe ngo tujye gukubita Rayon Sport turarari joro dukora sosiyete dukorera abantu buriya abafana ba APR ni itsindwa bazazamuka bagiye gufata koloneli Richard bamukubite abagore bazazamuka bafate haji bakubite cyangwa bakeneze iyo mico tudashobora bazahaze utwo rero abo ni babandi ibyo byose araho niba bashaka kuza muri Rayon Sport ni mu kwa 10 n'ibihangane nibategure iki projet iki bazasobanurira abareyo bazi byamamaze babatore bajye ku buyobozi ariko kongera gushaka guca abantu bice gushaka gusubiza Rayon Sport ntabwo bizashoboka ibyo bitwaza Patrick niye president Patrick yaje imyaka ibiri cyangwa umwaka n'igice mpari bazabimbaze bashaka gukubita SG wa Rayon Sport mu Rwanda iki gihe muri stade y'uru Rwanda barakubita Patrick ngo Patrick turatsinzwe barakubita Patrick sawa ibyo rero Jean-Luc turi hano ngo twubake niba u Rwanda ari igihugu kitarimo akajagari kigendera ku mategeko natwe abantu muri sosiyete uburenganzira bw'umuntu burangira aho ubundi butangirira ntabwo wavuga ngo uraza ugatuka umuntu mu bantu mu ruhame uri umugabo w'imyaka urashaka kumukubita reka nanjye kuko twari turi kumwe nanjye kuza kumukubita kuko twari turi kumwe twanabonye ko bari mu bintu baba babitegura kwicanya na Patrick abo harimo abagiye baca mu buyobozi n'abandi
ubu nibwo babona Rayon Sport ipfuye Rayon Sport y'abanyarwanda tabwo ariye ariye si yange si yawe yatwetse birakubabaje Rayon Sport iramurapfa reka dukubita abantu kubita Rayon Sport muze mukubite Jean Président Jean Fidèle na SG turatsinzwe Rayon Sport yacu iragiye igiye he irapfuye uzapfa mbere ya Rayon Sport gose abo mubabwire abari kuri la galette bamutwayi bwayi babyuka mu bwayi bakayirwanga ibyayi bakabyuka bashaka gusubiza abantu mu bibazo Rayon Sport uko muyizi uko byari bimeze cyagihe ko turi abanyarwanda ntitubizi ubu koko dusubire ntitubizi ariho mpera mbwira abafana ba Rayon Sport kugira discipline turi mu gihugu yiyendera ku mategeko ekipe ni yabo niba umfite wowe neza hasigaye amezi make n'ibihangane bazatora undi waza akabafasha ariko ntibafite uburenganzira bwo kuba bahohotera undi mufana uwo ari we wese ntibafite uburenganzira bwo guhohotanira hagati yabo iyo ni Rayon Sport ntabwo Rayon Sport tubika abantu barwana ubuza kugukubita yanakwica ubuza kugukubita ntuza ahagukubita ubu ni umwicanyi ndasaba rero abafana ba Rayon Sport kutagwa mu mutego w'abashuka ngo bajye guhohotera abandi bafana ngo bajye guhohotera abantu bigendera ngo bajye guhohotera ngo kuko batsinzwe batera imodoka amabuye inzego z'umutekano zirahari ariko bigwa mu mutego ngo bazafata imyanda ngo bashyire amacupa ngo batere ngo bamene imodoka ya Jean Fidèle birahure abantu bakicara baka hano dufite amavideo bagiye bohererezanya kipe yagiye duhaguruke duhagarare ababikora so abafana bareke kugwa mu mutego wabashuka barabashora ntibazabakura uzakora ikosa agasagarura undi agasagarura umufana azabihanirwa abareyo turangwa mbere yuko tuba abareyo turi abanyarwanda tugira values z'abanyarwanda kubahana tukaza muri sport no kwidagadura tukaza umupira w'amaguru bivuga ngo tuha amategeko y'iki gihugu uwumva Rayon Sport itamushimishije nayisezere mu yigende nibyo byakoroha aho kugira ngo uzaze kubita umuntu cyangwa gutera umuntu ngo imyanda kuko bakubeshye bariya please kubahana abareyo dukora umuganda twubaka igihugu abareyo turahaguruka tukajya kubakira abatishoboye nibyo byo bituranga abareyo turafashanya hagati yacu abareyo turakontribua kuri sport abareyo dukunda bagenzi bacu mu yandi makipe tugahiga ubutware tugakina tugatsinda tugatsindwa abareyo on contribue kuri development y'igihugu uwo niwe murebe nyawe undi wigira umusazi ku kibuga ngo ajye gukubita abantu ubwo buterambwe bwo mu mutwe nabujyana hanze nabyo maze bya Patrick ni SG afite inshingano ze yahawe muri contrat ndi president mfite amategeko ama turuzanya turakorana tubagisha inama namwe muri mwebwe abatugira inama tukubaka Rayon Sport ariko iyo esprit ndabasa turi abanyarwanda twese hano ndabaruta ubukuru reka twagushyigikira turabyuka mu maradiyo mu gitondo dusa nk'abagagize umupira niko mugagize ngo umutwe yaragiye kumutera kamen wagaye ikibi koko ubu icyabashimisha ni izi nama murimo mujya nizo zubaka tugerageze turebe abaturage bakeneye tapi vero wavugaga twubake mushaka no izo nizo nama dukeneye kubaka ariko ushyushya tugashyushya tukogagiza ibibi